Si kenshi uzasanga abantu babiri babana kandi bose batabona. Uyu mugabo n'uyu mugore we bamaze imyaka itari mike babana kandi bose batabasha kubona. Ariko bashimira Imana ko yabahaye abana bazima kandi babona neza badafite ubumuga nk'ubw'ababyeyi babo ndetse bakaba babasha kubafasha mu buryo butandukanye. Igitangaje cyane nuko nabo ababyeyi bose bavutse ari bazima kandi babona neza ariko nyuma bakaza kuba impumyi. Buri wese ashobora kwibaza uko byabagendekeye, ni gute batakaje ubushobozi bwo kubona. Uyu mugabo we yanyuze mu bikomeye cyane ndetse arokoka ibidashoboka kuko yendaga kwicwa. Ubundi yisanga muri gereza nta cyaha na kimwe yakoze ndetse birangira abaye impumyi. Batuganije byinshi ku buzima bwabo. Uyu ni umunsi umwe mu buzima bw'abana bose batabona. Amajina mimi naitwa Rashidi Abrahamani Musa Sige, mzaliwa wa Arusha. Uyu mugabo yitwa Rashidi, yavutse neza amaso yose abona hari mu mwaka w'1982. Yavukiye mu muryango w'abana 13, niwe bucura mu muryango w'iwabo. Avuga ko ashimira Imana cyane kuba mama we agihumeka ku myaka 100 yose afite. Kimwe n'abandi bana bose bato muri Arusha, yagiye ku ishuri ariko yiga amashuri abanza gusa. Ubundi agira ibibazo mu muryango. Amafaranga y'ishuri yabaye ikibazo gikomeye bituma atabasha gukomeza amashuri asanzwe. Ubundi ashakisha amafaranga ajya kwiga ibintu bijyanye n'amashanyarazi, afata amasomo y'igihe gito. Mu myaka 3 gusa yarayashoje. Nyuma y'uko papa apfuye mu mwaka 2010, ubuzima bwe bwatangiye kuba bubi cyane. Biza guhumira ku mirari ubwo inzu yabo yashyaga igakongoka yose ikabivu. Ubundi we n'abavandimwe be bakajya gucumbika mu bantu bo mu muryango wabo. Byari ibihe bitoroshye nk'uko abyibuka. Ukagerekaho kuba nta mafaranga yari afite byatumaga ibintu bikomeza kuba bibi cyane kurushaho. Nk'aho ibyo yanyuragamo bitari bihagije, umubiri wa Rashidi wose wafashwe n'uburwayi bwo kuremara kw'ingingo ze zose bizwi nka paralize mu ndimi z'amahanga. Mu gihe cy'umwaka 12 afata imiti maze hamwe no gusenga abasha gukira, yongera kuba muzima. Avuga ko umuryango we nta budahangarwa na bucyo ufite ku bigeragezo ndetse n'ibibazo ibyo ari byo byose, ariko atekereza ko we ari umunyamahirwe kuba yarabashije kurokoka akaba akiriho ndetse agihumeka. Nubwo abuze abavandimwe benshi mu bavandimwe be bavukana bitewe n'ibibazo bitandukanye by'ubuzima, ubu akaba asigaranye abavandimwe 4 gusa, abahungu 2 n'abakobwa 2, mu gihe bavutse ari abana 13. Avuga ko yabayeho ubuzima bubi cyane kubera amakimbirane y'imiryango, kugeza ubwo yaragiye kuhaburira ubuzima, birangira abaye impumyi mu buryo nawe atasobanukiwe. Ndetse atekereza ko abavandimwe be aribo bari bari inyuma y'ibi byose, cyane ko bataba bifuza kumubona hari ikintu cyiza yageraho mu buzima. Mbere y'uko aba impumyi, yakoraga imirimo y'amashanyarazi, maze umunsi umwe ubwo yaravuye ku kazi ahura n'umukobwa baravugana, maze nyuma baza gukundana. Iwe w'uyu mubona hano usigaye ari umugore we. Birashimishije cyane kandi biratangaje ukuntu yahise akunda uyu mukobwa utabona, ariko akimubona bikaba bitaramubereye imbogamizi yo kumujya kure. Avuga ko umunsi wa mbere amubona yamubonyemo umuntu udasanzwe, abona ari we uzabasha kumuba hafi mu buzima bwe n'ibyo yanyuragamo byose bigoye, ndetse bakazabasha gusangira buri kimwe. Kuzana uyu mukobwa byatumye umuryango wanjye unjya kure nanone, bose bakanseka. Bavugaga ko nari nkeneye umuntu uzajya umfasha, atari uyu utabona nzajya mfasha buri kimwe. Ibyo byose byabaye nkibona, birumvikana. None kubera ubu ntakibasha kubona, bavuga ko ndi umugabo udatekereza. Ngiyo nza n'umugore muzima, yakaba yari kumfasha n'ibindi. Ariko uko byagenda kose, nzi ko nafashe icyemezo cya nyacyo. Njyewe nzi ukwasa, ariko we ntabwo azi ukonsa. Ibyo byose ariko ntacyo bivuze, kandi nanjye natangiye kumenyera kubaho muri ubu buzima ntabona. Uyu mugabo wanyuze muri byinshi kandi bikomeye, avuga ko ubu ari kugenda amenyera ubuzima bwo kubaho nawe atabona. Avuga ko yanyuze muri byinshi cyane bikomeye kandi birenze. Kuba atabona nabyo abishimira Imana nibura kuba agihumeka, naho ibisigaye byo ngo ni urugamba rw'ubuzima rukomeje.
nubwo mbere bari bamenyereye gukora imirimo itandukanye ubu hari ibyo batabasha guhita bikorera ari nabyo abana babo bagenda babafasha bose bashimira Imana kubera bahaye abana bazima kandi ibabona ndetse bagashimira Imana kuba abana babo bose babafasha mu mirimo itandukanye ubu bahanganye n'urugamba rwo gukomeza gushakisha imibereho Rashid nta kazi akigira amara umunsi wose yicaye mu rugo kandi umuryango wose ubukeneye kurya hakina amafaranga y'ishuri ry'abana gukodesha inzu ndetse n'ibindi ariko ubu mugabo ntagikora kandi ku mugore biragoye cyane ko nawe yabona akazi bitewe n'uko nawe atabona yitwa Lilian umugore wa Rashid kimwe nk'umugabo we nawe yavutse ari muzima abona neza ariko nyuma y'imyaka ibiri gusa amaso ye yatangiye guhura n'ibibazo yajyanywe kwa muganga ndetse arabagwa ariko nibyagira icyo bitanga birangira atakaje ubushobozi bwo kubona burundu bitewe n'uko ari gutya yakuze yahise amenyera ubu buzima vuba vuba Nawe uyu n'uyu mugabo umunsi umwe icyo gihe nari mfite abana babiri Enoch na Ebenezer ariko umugabo wanjye wa mbere yarantaye maze kumusobanurira neza ibyambayeho byose n'ibindi byinshi ku buzima bwanjye yahise ambwira ngo arankunda kandi arashaka ko umubera umugore kuva icyo gihe twarashyingiwe dutangira kubana avuga ko umunsi Rashid azampa ubuzima bwe ndetse akamusaba ko babana yabanje gushidikanya ndetse amubaza impamvu ari we yabahisemo bitewe n'uko atashoboraga kwiyumvisha ukuntu umuntu muzima kandi udafite ubumuga ubona neza ndetse udafite ibibazo yabasha guhitamo umuntu nka we ngo abe ari we umubera umugore ariko Rashid yarakomeje cyane kandi ahagaze ku ijambo rye nubwo nyuma nawe yaje kwisanga atakibona maze umugore we amufasha kumenyera ubu buzima amutuza uko umuntu ashobora kubaho nubwo yaba atabona abantu babana batabona imwe mu mbogamizi ikomeye bahuye nayo nubwo bari gushakisha inzu yo kubamo ngo bayikodeshe maze nyir'inzu amaze kubona ko bose batabona ababaza niba bazabasha kujya bishyura iyo nzu ibintu byabakomerekeje cyane ariko ubuzima bwarakomeje bose banyuze muri byinshi bitandukanye ndetse binagoye haba mbere y'uko batangira kubana ndetse na nyuma y'uko bamaze kubana n'ubu baracyari kumwe n'ubwo banyura muri byinshi kandi bagowe n'ubuzima bari kunyuramo nta kintu na kimwe gishobora kuzabatanya nk'uko babivuga uko ari babiri cyane ko bizera ko ahari urukundo nta kidashoboka kandi gufata umwanya bagasenga ngo byagiye bibafasha cyane gusohoka mu bigeragezo bitandukanye bagiye bahura nabyo kandi nk'abemera Imana banizeye ko Imana umunsi umwe izabafasha byose bikagenda neza uyu muryango ukeneye byinshi kugira ngo ubashe gukomeza kubaho ndetse uri kunyura muri byinshi bibagoye kandi tuzi neza ko muri ubu buzima kubaho ari ugufatana ukuboko tugafashanya bakeneye ibyo kurya amafaranga y'ishuri ry'abana ndetse umugore avuga ko abonye ubushobozi yabasha no gucuruza ushobora gufasha uyu muryango unyuze kuri link yabo ya Giving Life iri muri description y'inkuru ndetse no hejuru muri commentaire ibanza mwakoze kubana natwe iyi ni Afrimax TV. Njyewe Ngabo Jean Pasteur. Mwibuke gukora subscribe.